iwabo papaye papaye baramufunza. N'abana babiri b'abahungu bari mu kigero cy'imyaka 13 na 16 batuye mu mudugudu wa Rugenda ya mbere akagari ka Rubona umurenge wa Rukumberi mu karere ka Ngoma. Basanzwe bafite ibibazo byo mu mutwe byiyongeraho kumwe afite ubumuga bwo kutavuga, undi akaba arwara igicuri. Umuto muri ibi bitangazamakuru bya TV na Radio 1 byamusanze mu muhanda aho abagenzi bari bamaze kumutabara nyuma y'uko igicuri kimutuye hasi mu muhanda rwagati. Mpita nihuta, hari n'undi murwayi uhagaze ati reka tukarebe. Mitani utami tankegura ndagafata ni ngwino tugende. Baranagatemye kagiye kwiba. Bafite ikibazo cyo mu mutwe, cy'umuga bwo mu mutwe. Ujya kubona ukabona yifashe ituye hasi nka kuriya mwabibonye. Ubwo rero tugaterura nka kuriya uriya mu mama yaragize impuhwe. Tugaterura tugashyira nka hariya aho bimurekuriye akongera agakomeza akagenda. Abazi neza babana bavuga ko umuryango wabo ukennye, gusa ngo byaje kuba ikibazo aho mama wabo batanye se, nyuma gato se nawe akaza kwibagafungwa, none agiye kumara umwaka muri gereza ari naka babana birirwa bazerera kuko nta yindi mibereho bafite. Babayeho nabi mu buzima bariho, bibana mu nzu, ntibagira se, ntibagira nyina, isarafunze ari muri gereza, nyina nawe yarabatayigira iwabo. Ahageze bihiye baramugaburira, ubwo nibwo buzima babayeho gutyo. Ubuzima bwabo nyine ni abaturage bagenda nk'uko nk'aho basanze ibiryo bihiye bakabagaburira, uwo bakoreye akarimo akabagaburira, ufungura akabafungurira, uwo bimye akabima, bariye batariye nta n'uwabimenya. Ubwo rero n'ubu bavuye aho ku isoko bagenda bitoragurira nk'inyoni. Numva akenshi no kuzerera ni ukubura icyo kurya. Ni imibereho mibi iteye impungenge kuko nyuma yaho se wabitaga hafungiwe, se wabo wari wasabwe kubitaho ntacyo abamariye. Uteye impungenge kuba nta muntu ufite ubitaho. Nabona umwana avutse ntagire umuntu umwitaho, nabona ko bakize ikibazo. None icya kabiri bafite ubumuga bwo mu mutwe. Iyo nta n'ubumuga bafite bona byakumvikana. Rero ngo se wabo niwe abitaga, none nawe ndabona atakibitaho neza. Ibibazo bigeze kukijyaho nk'abantu b'abayobozi. Bategeka umugabo se wabo niwe wasigaranye ubutaka bwaho ngaho. Se wabo duheruka abitaho niwe wabamenyaga. Rero muri no minsi ubuzima babayeho tubona ari uko kwirirwa babunga nk'uko, ntabwo twamenya ukuntu se wabo nawe yaje kunanirwa. Ubuyobozi bubazi nk'uko babayeho bwakwiye kubafasha. Bamwe bo mu muryango w'aba bana bavuga ko nabo basanzwe bakennye, gusa ngo biragoye kubana nabo mu nzu kuko umukuru muri bo hari igihe ubuzima buhinduka akagira amahane menshi. Ntabwo byakunda pe, ntabwo buzuye mu bwonko. Si uri imeze nk'ikiragi, uri ibintu nk'ibyo, urabona n'inzara yifata akayisenya nyine mu mutwe, ntabwo yuzuye. Igihe kiragera agafata inkoni mbega agashaka kumara abantu. Nta bushobozi dufite pe. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rukumberi Mugabo Daniel avuga ko ikibazo cy'aba bana atarakize, gusa ngo nk'ubuyobozi bagiye gukurikirana kuko bafite inshingano zo kubareberera. Niyo yaba umubyeyi adahari ariko abavandimwe bahari, begera umurenge hari ubufasha dutanga. Muri make ntago akenshi ntabwo iratugeraho, nubwo ababyeyi babo nyine baba bahari ari nabo wenda bakabasiga, ariko ubuyobozi bubareberera. Icya mbere hari ukubakorera ubuvugizi bakavurwa n'imibereho uba bafite akaba yakunganirwa byo nta kibazo. Mu nzu irimo ubusa uretse agasambi bararaho, biragoye ko aba bana wabahasanga kuko ngo birirwa bagenda batoragura ibyo kurya nko mu masoko. Umuto muri bukunze guturwa hasi n'igicuri, abaturanyi bemeza ko ubuzima bwe bwajya mu kaga mu gihe cyamutura hasi hatari bubone ubutabazi. Iyi ngo akaba ariyo mpamvu hakenewe kurebwa uko aba bana barengerwa mu gihe cya vuba. Jean Baptiste Nkurunziza, TV1.